data wa twese wo mu ijuru uri Imana ikiranuka turagushimye kubw'ubuntu bwawe butangaje wakomeje kutugirira watwongereye umunsi wo kurama data ni iby'igiciro ku buzima bwacu nyemera data izina ryawe rihabwa icyubahiro wera wa Isirayeli rero aka kanya tujye gukoresha ibyuma kwamamaza ijambo ryawe tuvuga ubutumwa bwiza nyemerera ntabari twebwe ahubwo ubushake bwawe reka bari bwo buganza gukora kwawe reka bari ko kwamamara imbaraga zawe reka zimenyekane ku isi yose ubuntu n'imbabazi tugira data reka abantu babyakire kandi babyemere babyizere data ibyo ubona bikwiri ubwoko bwawe data nyemerera ubibahe reka uyu munsi wabongera kurama reka bawunezererwemo reka bongere kubona kugira neza kwawe reka bongere kubasanga bongere kukubona bundi bushya bakure bitandukanye nuko bajyaga bakubona data ndabizi neza yuko uko bukeye nuko bwije udutegurira ibidukwiriye rero bana natwe muri byose ni mu izina rya Yesu amen twese duhabwa umugisha uyu munsi rero tugiye kuganira amagambo y'Imana avuga ngo cyangwa nahaye umutwe w'amagambo uvuga ngo gira umwete wo gushaka Imana kugira umwete wo gushaka Imana ibyo waba urimo gukora byose bitarimo Imana nta hantu byazagira ubuzima bwawe butarimo Imana ntaho bwakugezana uyu munsi rero Imana irambwira ngo ongere ubwire abantu bongere banshaka kurusha uko bajyaga banshaka bongere banyegere kurusha uko bajyaga banyegera kugira ngo nange ndusheho kubagirira neza rero nange umutwe w'inyigisho wanjye navuga ngo gira umwete wo gushaka Imana niyo mpamvu nkubwira ngo ibyo wakora byose bishyiremo kubaha Imana bishyiremo gusabana n'Imana ndashaka kukubwira wowe uteze amatwi radio Umucyo ibyo wakora byose atarimo Imana ntacyo byakugirira ibyo watunga byose uzi kugira ubutunzi butarimo Imana nta munezero ushobora kubonamo kugira urugo rutarimo Imana nta munezero warugiriramo ariko ufite ubutunzi burimo Imana ugubwa neza ubuhabwa imigisha uranezerwa ariko ubutunzi butarimo Imana rimwe nigeze kubona umuntu afite imodoka y'ikitabashwa nsanga yubitse umutwe kuri vo aragenda yikubita ibipfunsi ndangije ndamwegera ngira mbasha gutera inamwe namubaza ngo se byakugendekeye gute ngo wandetse wa mugabo we kwibyanjye ari njyubizi bishatse kuvuga ngo birashoboka ko wabona ubutunzi birashotse ko wagira ibintu byinshi bya mirenge ariko nta munezero bifitemo ariko ufite ubutunzi ukabushyiramo Imana ujye ubasha kunezerwa niyo mpamvu uyu munsi nakubwiye ngo imibereho yawe cyangwa ukuboko kwawe basha kwegera Imana niyo mpamvu nakubwiye ngo gira umwete wo gushaka Imana gerageza kwegerana n'Imana ubashe kugendana n'Imana ubashe kugendana na Yesu hari igihambano cy'umwuka nkunda kivuga ngo ni indirimbo nkunda cyane iravuga ngo kugendana na Yesu ni ibanga ritangaje iyo ugendana na Yesu ni ibanga ritangaje nta na kimwe kishobora kugutera ubwoba nta na kimwe cyaguhagarika umutima ibyo abandi babona ko bidashoboka kubera ko ufite Yesu muri wowe wowe ubona ko bishoboka aho abandi batinye wowe uratambuka niyo mpamvu nkubwira ngo kugendana na Yesu ni ibanga ritangaje ni munezero utangaje nakubwiye inshuti yanjye uteze amatwi ngo kugendana na Yesu ni ibanga ritangaje kuba uri umusore udafite Yesu ni igihombo gikomeye cyane kuba uri umupapa udafite Yesu ni umubabaro utangaje kuba uri umumama ubaho udafite Yesu nabyo birababaje cyane kuko kugenda na Yesu ni umunezero gusa iyo ugendana nawe akubwiriza ibyo ukora ugakora ibishimwa n'amaso ye imibereho yose wanyuramo udafite Yesu nta kintu na kimwe byabasha kukumarira niyo mpamvu nakubwiye ngo gira umwete wo gushaka Imana umwete wo gushaka Imana umwete wo gusabana n'Imana umwete wo kwishimirwa n'Imana kuko nayo nibyo bizakunezeza igitabo cya Yeremiya ibice bya 8:13 hari amagambo nkunda cyane aravuga ngo muzanshaka mu mbone nimunshakana umwete wanyu niko ijambo ry'Imana yimbira ngo muzanshaka mu mbone nimunshakana umwete nugira umwete wo gushaka Imana nugira umwete wo kwegera Imana nayo izakwegera ngo nimunyegera nanjye nzabegera ngo nugira umwete wo gushaka Imana nayo izakwegera niko Yeremiya yavuze ibice bya 8:13 ngo muzanshaka mu mbone nimunshakana umwete kandi wajya mu gitabo cy'imigani ibice bya 8:13 akakubwira ngo nkunda bankunda ngo kandi abanshakana umwete abo ngabo nibo bazambona
niko ijambo ry'Imana ritubwira. Rero uyu munsi nshuti yange uteze amatwi radio umucyo, gira umwete wo gushaka Imana, gira umwete wo gusabana n'Imana. Uko bukeye uvuga ngo ndashaka gusabana n'Imana kurusha uko najyaga nsabana nayo, urusheho kuyegera, urusheho kongera ibihe byo gusenga, urusheho kugira ngo Imana nayo izabana nayo, izagendana nawe, izakorana nawe. Ibintu byose uzajya ubona birimo kugenda byikora byikora. Kubera iki? Kuko niwivanga mu by'Imana, Imana nayo izururuka yivange mu byawe. Ndashaka kukubwira ngo ibyo wakora byose bitarimo Imana nta mahoro byaguha, ariko uko z'ibintu birimo Imana ujye ubasha kunezerwa. Uzi mu kazi kawe iyo hivanzemo Imana, akazi kawe kagenda neza, ukabona ibintu byose birimo kwishyira ku murongo. Rero uyu munsi nababwiye ngo inyigisho yange nayihaye ijambo rivuga ngo gira umwete wo gushaka Imana. Tugiye gusoma icyanditswe dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice byaho ni 19. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice byaho ni 19. Haravuga ngo Yesu agera i Yeriko arahanyura. Nuko hari umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro mukuru, kandi yari umutunzi ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Ariruka ajya imbere yurira umuvumu ngo amurebe, kuko yari agiye kunyuraho. Yesu ageze ararama aramubwira ati, Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yururuka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babibonye barabyivovotera bati, dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati, dore databuja, umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndamuriha kane. Yesu aramubwira ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Amina. Imana yo mu ijuru umugisha gusoma ku ijambo ryayo. Dusomye inkuru z'uyu mugabo bita Zakayo, abenshi ari abasoma Bibiliya n'abadasoma Bibiliya aya magambo barayazi. Niyo babonye abantu bagufi bakunda kubaha izina ry'iribyiniro cyangwa irisirino bavuga ngo ni Zakayo, aya makuru barayazi. Ariko ngicyo nshaka kugira ngo umenye uyu munsi, ndashaka umenye ko uyu mugabo bita Zakayo Bibiliya iratubwiye ngo yari umukoresha w'ikoro mukuru. Mu yandi magambo, yari umusoresha mukuru. Iyo usomye Bibiliya yose kuva mu itangiro kugeza mu byayishuwe, no honyine bavuga ngo umukoresha w'ikoro mukuru. Ahandi usanga bavuga abakoresha b'ikoro, ariko ngo uyu yari umukoresha w'ikoro mukuru. Yari umuntu wo ku rwego rwo hejuru, ariko ntago yari azi Yesu. Yajyaga amwumva ariko ntawe afite, ndetse nta n'uwo yari atunze muri we. Arangije yitekerezaho, arangije aravuga ngo icyubahiro cyanjye kitarimo Yesu nta kintu cyamarira, ubukire bwanjye butarimo Yesu ntacyo bwamarira. Arangije aravuga ngo nubwo abantu banyubaha, nubwo abantu bantinya, nta Yesu uri muri njyewe nta kintu bimariye. Niyo mpamvu ngomba kwemera ngaca bugufi nkabasha gutunga Yesu muri njyewe. Yagize ishurirwa rikomeye, aravuga ngo ubutunzi mfite nongeramo Yesu, nzagira ubutunzi bunejeje umutima wanjye. Nakubwiye ngo ibyo waba ufite byose uko waba ubayeho kose udafite Yesu, ndakubwira ngo ni igihombo gikomeye. Ariko iyo ufite Yesu mu byo utunze, ni umunezero kurusha indi minezero yose. Niba utunze Yesu muri wowe, ku byo ufite byose uzabasha kunezerwa. Nuko ngo uyu mugabo bita Zakayo yajyaga yumva Yesu ariko ataramubona, agirirwa amahirwe ngo Yesu ngo agere i Yeriko arahanyura, niko Bibiliya yatubwiye. Nshuti yanjye, hari igihe tujya tugira amahirwe yo guhura n'Imana tukabyirengagiza cyangwa tukabipfusha ubusa. Wagize amahirwe umuntu arakugendera kubwira iby'Imana umuhindura umusazi ntiwabasha kubyumva. Wagize amahirwe yo kumva radiyo ikubwira ngo atura Yesu kubera umwami n'umukiza
ubitesha agaciro ugira amahirwe abantu baragusanga ariko ndashaka kukubwira ngo bibaye byiza wakwemera ko Yesu kubera umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ukimara kubyumva none ngo ukimara kubyumva aya mahirwe ntuyapfusha ubusa Yesaya aratubwira Yesaya 55:6 ngo nimushaka uwiteka bikiboneka ko abonwa ngo nimumwambaza akiri bugufi ngo umunyabyaha nareke ingeso ze ukiranirwa nareke ibyo yibwira niyo mpamvu uyu mugabo Zakayo yarirebye abona adakwiriye abona ntago yaranezerewe abona adashitse abona atishimirwa n'Imana Bibiliya iratubwiye ngo yari umukoresha w'ikoro mukuru mu yandi magambo yari nk'umuyobozi wako karere cyangwa yarashinzwe imisoro aho ngaho ariko yirebye we agenzuye nawe uteze amatwi radio umucyo ndagira ngo ugenzure imikorere yawe ugenzure imibereho yawe wumve ko ukwiriye wumve ko wishimirwa n'Imana kugira ngo Imana nayikwishimire Zakayo arigenzura aritekereza arangije aravuga ngo ibyo ari byo byose ndabizi neza ko nubashywe ibyo ari byo byose ndabizi neza yuko abantu bantinya ariko kuntinya ntafite Yesu nta kintu na kimwe bishobora kumarira nta na kimwe bishobora kungezaho arangije agira ishyaka ryo kujya gushaka Yesu ndashaka kukubwira wowe uteza amatwi birashoboka ko ufite ubumenyi buhagije iyo wirebye ubusore bwawe iyo wirebye igihagararo cyawe wumva ukwiriye ariko ndashaka kukubwira ngo niba udafite Yesu ntacyo uri cyo ntago ukwiriye ijambo ry'Imana rirambwa muri yo 28:28 ngo dore kubaho uwiteka nibwo bwenge ngo kandi kuva mu byaha niko kujijuka bishaka kuvuga ngo uko gukumeze wahirima mu minota itageze ku munota umwe mu gice cy'isegonda waba wituye hasi ariko ijambo ry'Imana iyo dufite Yesu birambwa ngo nubwo twagwa ntago tuzarambarara ariko niba udafite Yesu nubwo uzarambarara ntuzabasha no kubyuka ndashaka kukubwira ngo ubumenyi bwawe ufite ubwenge bwawe ufite ubushobozi bwawe ufite ubwo aribwo bwose ongeramo kubaha Imana ongeramo gutunga Imana muri wowe ongeramo gusabana n'Imana nibwo uzabasha kunezerwa niyo mpamvu naje kukubwira ngo gerageza gushaka Imana cyangwa ugerageza gusabana n'Imana kurusha uko wajya gusabana nayo niyo mpamvu ureka kwishyira hejuru kuvuga ukumva wihagije aka kanya ndakubwira ngo byahita birangira muri aka kanya niyo mpamvu uyu mugabo bita Yobu yagize ubushake aravuga ngo ndashaka Yesu njya mwumva ariko ndashaka kugira ngo mwongere mu butunzi bwanjye mushyire mu butunzi bwanjye arangije aravuga ngo ajya gushaka Yesu Bibiliya iratubwiye ngo agira inzitizi ngo akimara kugera i Yeriko ngo hari umugabo witwaga Zakayo ngo wari mugufi arirukanka cyane kugira ngo abashe kumureba ubugufi bwe ntibwatuma abasha kumureba nta mpamvu n'imwe koresha uko ushoboye niba utabasha kubona umwanya wo kujya mu rusengero gusenga gura Bibiliya yawe iyo ni impamvu imwe wabasha gukora ukabasha gusoma ijambo ry'Imana kuva ikimana ikubwira wabasha ikoranabuhanga ryaraje hari ibiganiro bitambuka ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hari ahantu wabasha kumvira ijambo ry'Imana uburyo wabasha gusabana n'Imana ariko Zakayo aravuga ngo ndakora ibishoboka byose Bibiliya iratubwiye ngo arirukanka ajya kurira igiti tekereza umuntu wari umuyobozi wamujyanye n'umuyobozi w'akarere w'icyo gice ayoboraga cya Yeriko arangije aravuga ngo icyubahiro cyanjye gikubise hasi ndashaka kuvuga ngo icyubahiro cyawe kireke kuko Imana nimara kukwemera izakwemeza n'abandi bantu Bibiliya irambwira ngo ushaka icyubahiro n'ubwiza no kudapfa agishakisha gukora neza adacogora Bibiliya rero ndayikunda cyane ibintu byose ubishakamo iyo ushaka icyubahiro ujya muri Bibiliya iyo ushaka umunezero ujya muri Bibiliya kandi nongeye kuryoherwa reka mbwire iyo ushaka icyubahiro cyose ujya muri Bibiliya ubushize nabwirije abantu ndi mukubabwira hano ndabwira ngo Bibiliya ni kataloge y'ubuzima bwanjye mbagira inama ndababwira ngo munyemere namwe Bibiliya ibe kataloge y'ubuzima bwanyu ikintu cyose uzajya ushaka niba icyose ujya muri Bibiliya kuko Bibiliya niyo kataloge y'ubuzima bwacu Imana ikimara kuturema dushyiraho kataloge reka twigarukire twasomye Zakayo aravuga ngo icyubahiro cyanjye nta kintu kimariye ntafitemo Yesu arirukanka ajya gushaka Yesu
Nshuti yanjye ndakubwira ngo ibyo ukora byose niba udafite Yesu mu buzima bwawe nta kirimo nawe bireka bikubabaze. Dawidi abivuga neza. Dawidi avuga amagambo meza muri Zaburi ya 42 ngo wa kabiri kugeza kuwa gatatu ngo nkuko imara yahagizwa no kwifuza imigezi ngo ni ku mutima wanjye wahagizwa no kwifuza Imana ngo umutima wanjye ugirira Imana inyota ngo umutima wanjye ugira Imana inyota. Dawidi akavuga ngo uko imara yahagizwe no kwifuza imigezi niko umutima wanjye wahagizwe no gushaka Imana. Icyama nawe ugashaka Imana nawe ukahagizwa no gushaka Imana ijambo ry'Imana ukarigirira inyota nawe wabasha kunezerwa. Zakayo ngo arirukanka yurira igiti cy'umuvumu niko biriya yatubwiye ngo cyari kinini cyane. Iyo ujya muri komantari za Bibiliya barakubwira ngo cyari gifite uburebure bugeze kuri metero 27 hagati 27 na 30 ngo cyari gifite umurambararo cyangwa umubyimbo wacyo ugeze kuri metero 8 cyari giti kinini. Aravuga ngo ntitaye ku cyubahiro cyanjye, ntitaye uko abantu banyemera, ntitaye kuri bukimwe cyose, icyo nshaka ni kimwe nuko mbasha guhura na Yesu. Icyampa nawe uteze amatwi radio umucyo uyu munsi ugahura na Yesu nawe Yesu akakugirira neza. Uyu munsi wakwakira umunezero utandukanye n'indi minezero yose wahuye nayo. Uyu munsi wabasha kugubwa neza. Uyu munsi abatakwemeraga bakwemeraga. Iyo amaze guhura na Yesu agusiga amavuta y'igikundiro ababonaga udasa neza bagatangira kubona usa neza. Abari baragutaye inyuma y'umurongo bagatangira kukwiyegereza. Kuko kuri Yesu ibintu byose narabihabonye. Narahageze abatanyemeraga abasha kunyemera. Narahageze abatanyumvaga abasha kunyumva. Abenshi bakaza kukugisha inama. Nawe uteze amatwi ndakubwira ngo gerageza gutunga Yesu mu buzima bwawe. Gerageza gutunga Yesu mu buzima bwawe. Bibiliya iratubwiye ngo yurira igiti. Yesu ahageze arangije ngo arararama. Aramubwira ngo Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Nshuti yanjye, ijambo ry'Imana rirambwira ngo nugerageza gutera intambwe imwe usanga Imana nayo 99 iraziguterera. Uyu munsi birashoboka ko ufite inzitizi zituma utabasha gusabana n'Imana uko bikwiriye. Uyu munsi hari byinshi birimo kukubuza kwegera Imana, ariko nufata igihe cyo gusenga Imana ukihana ugasaba Imana imbabazi nayo irakwegera. Ndakubwira ngo nutera intambwe imwe 99 zisigaye iraziguterera. Reka kwicira urubanza aharaho urimo kuvuga ngo ntago Imana yanyemera, ngo aharaho bitewe n'ibyo nakoze, bitewe n'ukuntu umeze ntago Imana yanyemera. Ariko ndashaka kukubwira ngo uko waba umeze kose Imana irakwemera. Ibyakozwe n'intumwa 10 mu rongo wa 34 kugeza 35 hari ijambo ryiza cyane nkunda riravuga ngo ni ukuri menye neza yuko Imana itarobanura ku butoni ngo ahubwo mu mahanga yose. Ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka uwo nguwo Imana iramwemera. Niwubaha Imana ugakora ibyo gukiranuka Imana irakwemera. Kandi icyo utazi nimara kukwemera izakwemeza n'abandi n'abandi batajyaga bakwemera. Nshuti yanjye, numara kuba Imana ugakora ibyo gukiranuka Imana izakwemera. Niyo mpamvu nakubwiye ngo uyu munsi gerageza kwegera Imana, gerageza gusabana n'Imana. Ako kanya Zakayo ngo arururuka. Bibiliya niko yatubwiye ngo Yesu amaze kuhagera ngo ararama aramubwira ati Zakayo, Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Ngo yuruka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babibonye batangira kumwitotombera baramubwira ngo gute agiye kuba ku munyabyaha. Reka mubwire, ntuzite ku magambo y'abantu, ntuzite uko abantu bakuvuga, uzite uko Imana ikuzi cyangwa uko Imana ikwemera. Kuko hari abajya bavuga ngo abantu bamenya aho bacuma yuko ntabwo bamenya aho bihanira. Zakayo we yari yamaze kwihana mu mutima we, ayumva ko akwiye gutunga Yesu muri we. Imana ijya ibasha gusoma ibiri mu mitima yacu. Nicyo cyatumye ahagera arararama. Ntawari wamutungira urutoki ko ari hejuru, ariko Imana izi ibyo twibwira twebwe. Imana izi inzira zacu, ngo Imana izi imigendere yacu, ndetse izi imivugire yacu, ndetse izi n'imyicarire yacu. Imana Yesu ahageze aramubwira ngo Zakayo ururuka. Aramubwiye ngo amucyuriwe. Abantu batangira kubijyaho impaka.
baravuga ngo ese uyu muntu ugiye kujya mu rugo rw'umunyabyaha, ese uyu muntu ugiye kujya ku muntu w'umwambuzi, batangira kumucira imanza, ariko Imana yari yamaze kumwemera kimara kwihana. Nawe uteze amatwi, ndashaka kukubwira ngo ibyo wakiraniwemo byose, ibyo wagendeyemo byose, uyu ni umwanya mwiza wo kujya ngo uce bugufi imbere y'Imana, ubashe kwihana, ubashe kwatura. Imana yakugirira neza, Imana yagusanga. Nakubwiye ngo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka, uwo nguwo iramwemera. Nawe unyemerere uyu munsi utangire kubaha Imana, uyu munsi utangire gukora ibyo gukiranuka. Imana irakugirira neza, Imana iragusanga. Uyu munsi tureba senga Imana, ndagira ngo uyu munsi Imana ize gutaha muri wowe, Imana ize gutaha mu rugo rwawe, utangire kubona amahoro. Nakubwiye ngo iyo umaze gushyira Imana mu buzima bwawe, ugashyira Imana mu rugo rwawe, ugashyira Imana mu butunzi bwawe, wakira umunezero utigize kwakira indi minsi yose. Ariko nakubwiye ngo nutunga urugo, nubwo washatse umugabo ukunda, nubwo washatse umugore ukunda, nutakira Imana muri wowe, bizakubera itandukaniro ry'ibyo wajyaga wibwira. Ikintu cyose wakora udashyizemo Imana ntabwo gishobora kugenda neza. Uyu munsi rero unyemereye, ukimara kumvira ijambo, niba ugiye kubaka urugo shyiramo Imana, niba ugiye gusaba akazi shyiramo Imana, byose biragize Imana. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, azaba ari urusohoza. Urugendo rwawe rwose urimo, ibyo urimo gukora byose urimo, nutabyikoreza Uwiteka, nta hantu na hamwe bizagera, nshuti yanjye. Nakubwira ngo ibyo bintu niba urimo kubikora nta mana irimo, nta hantu bishobora kukugeza. Ariko numara kubishyiramo Imana, uzanezerwa kurushaho, uzagubwa neza, abantu bazatangira kukwishimira. Kubera iki? Kuko wabashije gushyiramo Imana mu buzima bwawe. Bibiliya iratubwiye ngo ageze mu rugo ngo Yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, yemeye kudupfira twese, mubo yapfire nawe urimo, ntureke kwicira urubanza kuko twahindutse ubwoko ubwo tutari ubwoko. Reka kwicira urubanza ushingiye ku aho wavutse, ushingiye ku migenzo wanyu bakoraga, ushingiye kuri karandezi wanyu. Upfa kuba waremeye ko Yesu akubera umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Icyo cyonyine ni waremeye ko Yesu akubera umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Hari ibyo tujya twemera cyangwa twatuza akanwa kacu, tukaba dutandukanye na karande zo mu miryango, tukaba twongeye kuvuka bundi bushya, tukaba twongeye kuba icyaremwe gishya, tukaba twongeye gutunga Imana muri twebwe. Nawe rero niba waratuye kwese akora umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, uyu munsi ukaba umaze kwihana, ukaba umaze kwizera kwese akora umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, utangire kubana n'Imana, utangire gusabana n'Imana. Ibintu byose niba utangiye akazi, banza kukaragiza Imana. Niba ikintu cyose ugiye gukora cyose, banza kugishyira mu biganza by'Imana, ubundi Imana ikore gushaka kwayo, nawe utangiye kugenda uvuga umunezero ukuye mu kubaha Imana. Ndashaka kuvugana nawe ngo gira umwete wo gushaka Imana, gira umwete wo kwegera Imana, gira umwete wo kubana n'Imana. Zaburi irambwira 70 umurongo wa 5 ngo bagushaka bose bakwishimire, ngo bakunezererwe, ngo bakunde agakiza kawe, bajye bavuga bati Imana ihimbazwe. Niko Dawidi yavuze. Abagushaka bose bakwishimire. Tugomba kwishimira ubuntu bw'Imana twagiriwe, tugomba kwishimira agakiza twahawe, twagahawe ku buntu, none turimo kukagenderamo. Niyo mpamvu abantu bose bibaza ngo ese umunezero barokore bakura he? Kubera iki twamaze kunezerwa, twamaze kwizera umwami wacu? Niyo mpamvu tuvuga ngo niyo duhe n'ibibazo tuzi ko bitaduherana, iyo tuburaye turavuga ngo nubwo tuburaye ejo tuzarya, iyo tubwiriye turavuga ngo ninjoro turarya. Twizera isaha iri imbere kurusha iyo twari turimo, tuzi neza yuko Imana hari ibyo ikirimo kudutegurira. Niyo mpamvu ari ijambo nkunda cyane rivuga ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira ni byiza ntago ari ibibi, kugira ngo mbaremo umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Imana rero ibyo yibwira ni byiza ntago ari ibibi, nzi neza ko ibyizangirira, ibyizagirira abayubaha, ibyizagirira abayizera, ibyizagirira abayitabaza ni byiza ntago ari ibibi.
Cuti yanjye niba wizera Imana ukayiringira. Ibyo yibwira kukugira ni ibyiza ntago ari ibibi. Ntazagira ugutera ubwoba, ntazagire ugukanga. Upfa kuba wiringira Imana gusa. Nta kindi kintu wiringira. Ariko abiringira ubutunzi bwabo bazaguba reba. Abiringira amazu yabo bazayasiguba reba. Abiringira amakonte yabo bazahomba bareba. Ariko abiringira Imana. Niyo mpamvu Dawidi yavuze 28 Zaburi 28:8 ngo bamwe biringira amagare, ngo abandi bakiringira amafarashi, ngo ariko twebweho twiringira izina ry'Uwiteka Imana yacu. Umva nshuti yanjye, ibintu byose urimo kwiringira bitarimo Imana ni zero. Ariko niba wiringira Imana, izagushoboza, izakurindira konte. Konte ni ikintu cyiza cyane. Iyo ufite konte, warangira ukiringira Imana, Imana ikurindira konte, uko bukeye n'uko bwije ukabona konte yawe irimo kugenda ikura, iragenda ibyibuha. Iyo wiringira Uwiteka, akazi kawe ubona kagenda neza, umukoresha akakwishimira, bwacyo ukumva baguhaye promosiyo, bakuzamuye ku ntera yawe cyangwa ku rwego rwawe. Iyo wiringira Imana ku rugo rwawe, ugera mu rugo usanga umunezero ari wose. Nshuti yanjye, ikintu cyose watunga kitarimo Imana ntacyo cyakumarira. Niyo mpamvu uyu munsi ngira ngo urusheho kwegera Imana kurusha uko wajya kuyizera, urusheho gusabana n'Imana kurusha uko wajya gusabana nayo, kuko nayo hari ibyo igiye gukora ku buzima bwawe, igiye kukwereka bundi bushya. Aho twasomye Zakayo ngo akimara kwakira Yesu yaramubwiye ngo databuja, ngo agiye kwishyura abantu yambuye. Hari abantu yari yarariganyije, hari abo yari yaragiye yambura cyangwa akora ibidakwiriye. Arangije aramubwira ngo umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, ngo kandi umuntu wese nambuye ndamuriha kane. Aramuri inshuro enye, yicira urubanza. Wowe n'umutima wawe, wowe uteze amatwi, wowe n'umutima wawe, ntabwo nshaka ngo umuturanya gushinje, urunaka gushinje, ndagira ngo umutima wawe uri gushinja. Urabizi neza yuko ibyo wakoze urabizi byangwa n'Uwiteka. Niyo mpamvu Zakayo ntago Yesu yigize amubwira ngo ibuka ba bandi wambuye, ibuka ba bandi wakoshereje. We yaravuze ngo databuja, ngo kimwe cya kare cy'ibintu ntunze ngiye kubifashisha abakene, kandi abantu bose nambuye ngiye kubishyura mbikubye inshuro enye. We yicirira urubanza mu mutima we, umutima we uramushinja. Nawe rero urabizi yuko inzira wagendeyemo zidakwiriye. Niyo mpamvu uyu munsi ngira ngo ufate umwanya wo guca bugufi, wihane. Wihane, uce bugufi, wihane imbere y'Imana. Ndashaka kukubwira ngo mu kanya turafata umwanya wo kugira ngo duce bugufi dusabe Imana imbabazi. Hari ibyo twagendeyemo bidakwiriye, hari ibyo twakiraniwemo, ariko uyu munsi Imana yacu irakiciye ku ntebe y'imbabazi, nayo yakugirira neza. Kandi nawe urabizi neza yuko ubwo wayitabaje yarakumvise. N'uyu munsi rero nuyitabaza, nuyisaba imbabazi, irakumva. Tugiye gusenga n'Imana mu kanya gato, ariko birashoboka ko nawe wari umaze igihe kinini waravuye ku rufatiro, ukaba ushigira ngo dusenga n'Imana, ubashe kongera kwegera Imana, ubashe kongera gusabana n'Imana.